ibendera ya Yesu iramanitswe, uyaraje ahuru yaryo ngo atabarawe, ati yemwe ndaje nimukomere, ko ndi hamwe namwe ninde wabashobora, ati yemwe ndaje nimukomere, ko ndi hamwe namwe ninde wabashobora. Koko ingabo za Satani zirakomeye, tudafite umwami Yesu uzaduhindura, ati yemwe ndaje nimukomere, ko ndi hamwe namwe ninde wabashobora, ati yemwe ndaje nimukomere, ko ndi hamwe namwe ninde wabashobora. Nshuti mwe dukurikire umucunguzi, tumutumbire twizere ubutwari bwe, ati yemwe ndaje nimukomere, ko ndi hamwe namwe ninde wabashobora, ati yemwe ndaje nimukomere, ko ndi hamwe namwe ninde wabashobora. Nubwo intambara iturushya twe gucogora, undi impundu ziravuze aranesheje, ati yemwe ndaje nimukomere, ko ndi hamwe namwe ninde wabashobora, ati yemwe ndaje nimukomere, ko ndi hamwe namwe ninde wabashobora, ati yemwe ndaje nimukomere, ko ndi hamwe namwe ninde wabashobora. Murakoze cyane, turabashimiye mwese abari kumwe natwe mu guhimbaza Imana kuri Frabani Official TV. Iyi ndirimbo twaririmbaga ni indirimbo ya 204 mu ndirimbo zo gushimisha Imana ku bafite bino bitabo. Ni indirimbo ya 204. Ni indirimbo rero ivuga ku ntambara, ngo nubwo intambara iturushya twe gucogora, impundu ziravuze Kristo wacu aranesheje. Intambara ushobora kwibaza ngo ni intambara ziki? Ntago ari intambara z'amasasu, oya, ntago ari intambara z'amabombe, ni intambara y'umwuka. Kubagiye basoma Bibiliya, kubamenyereye kuririmba zino ndirimbo zo mu gitabo, kuba rokore bakishijwe cyangwa se kubaza Imana, kuba mu isi, Yobu niwe wavuze ngo kuba mu isi nufata igihe mu ntambara.
iyo umuntu ari mu isi rero abafashe igihe mu ntambara, tuba turi mu ntambara y'umwuka, turwana n'isi n'umubiri ndetse na satani. Nk'umukristo rero ntabwo wabishobora kurwana n'isi n'umubiri ndetse na satani udafite Imana, udafite intwaro z'intambara y'umwuka. Rero nta handi dukura izo ntwaro, ni muri Kristo, kwibwira yuko turi kumwe na Kristo, kugendana na Kristo, kubyizera, tukagenda nk'abari kumwe na Kristo, tubasha kunesha. Rero mu muryango, kugira ngo umuryango wubakike, ntago haba hakenewe ibirebana n'umubiri gusa. Dukeneye intwaro z'umwuka kugira ngo dukeneye intwaro z'umwuka kugira ngo umuryango wubakike kandi umuryango ube muzima. Hari intambara rero nk'umugabo cyangwa se nk'umugore cyangwa se nk'abana bari mu muryango, hari intambara murwanirira umuryango kugira ngo uva ahangaha ugere hariya. Rero mu kurwanirira umuryango kugira ngo utere imbere mu buryo bw'umwuka, hari intambara y'umwuka, ariko twiringira ubutwari bwa Kristo. Kristo namunesheje, Kristo yanesheje satani. Uyu muririmbyi hari aho yavuze ngo kuko ingabo za satani zirakomeye, tudafite umwami Yesu zaduhindura. Ingabo za satani zirakomeye, nizo ziri kujyana abana mu biyobyabwenge, nizo ziri kujyana abana mu biterekeranye, ugasanga umwana ari mu mico atatorejwe mu muryango, kubera ko hano hanze hari ingabo za satani zikamuhindura. Ukavuga uti uyu mwana wanjye yabaye iki, ko namurereye mu Mana, ko namutoje ijambo ry'Imana, ko namujyanye muri Sunday school buri munsi, bite bigenze gute kuko ingabo za satani zimuhinduye? Rero nta kindi kidushoboza kunesha zino ngabo za satani ziri hano hanze uretse gukomeza kwizera Kristo, tugakomeza kubana nawe mu muryango wacu, tukamutoza iwacu mu rugo, tukamutuza iwacu Kristo arahari, ahubwo tubyizere, twongere kwizera. Rero hano hanze hari ingabo za satani, hari ingabo za satani ziri gutuma abagore bataba mu nshingano zabo, hari ingabo za satani ziri gutuma abagabo bataba mu nshingano zabo mu muryango, ngo barinde bakumire ikibe mu muryango. Ese ni iki kinjiye kibe mu muryango iwacu? Ese cyaje kinyuze muri ngewe mugore? Ese kibi cyaje kinjiye kinyuze muri ngewe mugabo? Ese kibi cyaje kinjiriye mu bana? Ni byiza ngo tugenzure mu muryango, tumenye ngo hano hanze hari ingabo za satani zishobora kuduhindura. Kuko izo ngabo za satani zihari, rero tubungabunga ubuzima bwacu bw'umwuka nk'umuryango. Umupapa yegera Imana, umumama yegera Imana, abana begera Imana. Ni byiza rero kugira ngo twirinde ingabo za satani ziri hano hanze, tuzazirinda dufata wa mwanya mu muryango wo guhimbaza Imana hamwe, wa mwanya mu muryango wo gusengana hamwe, wa mwanya mu muryango wo kuganira iby'umwuka. Tuganira iby'umwuka. Yesu yabonye iki mu ijambo ry'Imana? Yesu yasomye iki mu ijambo ry'Imana? Aho wagiye guteranira byagenze gute? Mu buzima bwawe bwa buri munsi ubusabane bwawe n'Imana bumeze gute? Tujye dufata umwanya mu muryango tuganire, twe kuganira ku mafaranga gusa, twe kuganira ku nshingano gusa, twe kuganira ku biri hanze gusa, ahubwo nk'umuryango twicare tuganire ku buzima bw'umwuka. Ese ni iyihe ntambara uri kurwana? Umwana ugeze muri adolescence hari intambara arwana, umugore hari intambara bari kurwana, umugabo hari intambara bari kurwana. Iyo abantu badasangira mu muryango ngo bapartage ibyo biganiro, hari igihe umwe mu muryango ingabo za satani zamwihererana mu buryo ubu cyangwa ubundi. Imana ibaho umugisha. Rero twongera dufata akanya ko kuganira nk'umuryango, tuganire iby'umwuka. Umenye intambara y'umwuka umugabo wawe ari kurwana, umenye intambara y'umwuka umugore wawe ari kurwana. Ese abana bageze mu by'umwuka? Ese bafite imyaka ingahe? Ikigero cyabo ni ikihe? Ni byiza ngo tumenye intambara z'umwuka ziri mu muryango iwacu, kandi Imana izadushoboza ngo twe gucogora ngo umva impundu ziravuze aranesheje. Rero ibendera rya Yesu riracyamanitse, ibendera rya Yesu rikomeze rizamuke mu muryango iwacu, ibendera rya Kristo rikomeze rizamuke no mu muryango iwanyu. Imana ibaho umugisha. Turabashimira mwese abakurikiye Frabani Official TV. Utarakora subscribe nayo uyikore kugira ngo uzagumane natwe muri uyu mwanya wo kuganira no kuramya Imana mu muryango. Imana ibaho umugisha, mugire umunsi mwiza.